Ndabasuhuje nimugira amahoro. Nizeye ko aho muri mu Rwanda rw'iyo muguwe neza, natwe turaho turashima Imana. Nkuko nabibasabye ubushize, nabasabye ko mwambwira nimba mubona ari ngombwa ko dukora uruhererekane rw'icyo nakita nk'inyigisho cyangwa nkabamenyesha njyewe ibyo nize mu gitabo nasomye mu minsi yashize, hashize nk'imyaka 2 ngisomye, cyakora muri no minsi kubera ko nifuza kukibaganirizaho, byabaye ngombwa ko ngisubiramo ndebamo gatoya, mbategurira ibiganiro nk'10 cyangwa 9. Then niki kirimo inspiration ikaba yaravuye ku gitabo rero nasomye cy'umudamu umwe uva muri Turukiya yitwa Temel Kuran Ese, akaba ari umunyamakuru ariko akaba anigisha muri za kaminuza, akaba yaranditse igitabo ati yise ngo How to Lose a Country, ni gute abantu babura igihugu cyane, ni gute bamenya ko babuze igihugu. Harimo ingingo 7, buri imwe yose nayigeneye umwanya wo kuzayiganiraho namwe, tukayunguranaho ibitekerezo uko abivuga, noneho tukabihuza n'iby'iwacu, tukareba yabivuze ko mu gitabo yerekana ngo ingingo 7 bishobora kukwereka ko uri kubura igihugu n'igihe utarakibura, ariko iyo usomye mu gihe nk'iki unabona koko uko wakibuze. Harimo n'amasomo akomeye tukaba tuzabana muri no minsi. Nifuza ko wenda buri minsi 2 nabaha akantu kamwe ubwo mu byumweru 2 tuzaba tubirangije. Ingingo 7 njye niyongereye yanjye ya 8 kuko nayo mbona ari kimwe mu bintu byatumye tubura igihugu. Washyiraho n'iki kiganiro nkoze none cyo kubabwira ubwo bikaba 9 muri rusange, ariko bizavuga kuri izo ngingo 8. Rimwe na rimwe tujya twirengagiza akamaro k'ikintu scientifique, isomo, ibintu abahanga bicaye bagakora, bakabiganiraho, bigashyirwa mu bitabo by'ubushakashatsi. Ni ikintu ushobora kugenderaho. Nifuza kubashishikariza rero ko abashoboye gusoma, abakunda gusoma, twajya dusoma, tukaza hano tukaganira kugira turusheho guhugura. Nidushyira science cyangwa ubumenyi abahanga bavumbuye mu bindi bice by'ibihugu byabayemo ibiri kutubaho, dushobora kuzava ku ngoyi turiho. Ndabashishikariza rwose kwihugura, ndetse namwe mufata ibyemezo muri politike yo muri opposition cyangwa abactiviste, mwongeremo iyerema yo kwiga physique na chimie n'iki na geopolitique, no gusobanukirwa ibintu bimwe bitureba nk'ibi ngibi. Ubundi ikintu kimwe rukumbi FPR itabasha kwiba, kuko ibintu byose burya yabigeraho, ni ikintu kiri mu mutwe wawe. Amugana wa Museveni ngo bamubazaga ngo ngeze ngo amabanga yawe Gasuzi Kagame ntiyaguteze kakamashu, avuga ati njye amabanga yanjye nyabika mu mutwe, ntayo mfite mbitse muri telefone. Ikintu gikomeye nanjye nababwira nuko kimwe mu bintu bitiba, umutibwa dufite n'ubumenyi. Ni ikintu wamenye nta muntu wakikwaka. Irindi jambo nabasangiza ni perezida umwe muri Amerika yabivuze, kuba guhaye igiti bakaguha n'ishoka
tukagwa n'iminota 10 yo kucyasa. Uzafate 7 cyangwa 8 uyimara uri gutyaza igishoka. Kucyasa bizihuta cyangwa kukigusha bizihuta. Umunota umwe urahagije kugira ngo kigwe mu gihe ishoka yawe ityaye. Mureke udutyaza ubwenge, struggle turimo nitushyiramo ubwenge, nkeka ko tuzatera imbere kandi tuzagera ku ntego. Ushobora kwibaza ute se ko twamaze kubura igihugu, ko twarakibuze, ubwo umuntu wumva atarakibuze aze kumbwira ijambo agifiteho, n'utundi dutongeye tubereka ko twabuze igihugu. Ndaca hejuru tuzabiganira mu bizi neza mu minsi iri imbere. Ushobora kuvuga ko twamaze kukibura, ubundi mugani ibi turabisomera iki cyangwa ndabibasangiza kubera iki? Hari impamvu nk'eshatu. Iya mbere ni uko gishobora kuzagaruka. Nidukoresha ingufu kizagaruka. Nikigaruka tuzamenya uko tugifata none. Nta muyobozi uzongera kutwiba igihugu ko tuzaba tuzi uko gitwarwa cyangwa uko tukibura tukireba. Tuzahaguruka kare kitaragenda. Aba rero numva ari ubumenyi n'aha ngaha mu bihugu turimo wakoresha mu gihe ubona gitangiye kuba igihugu cyawe gitangiye kuba ik'igitugu. Nabonye Trump yakamejeje, harimo abamukunda bashaka kumva atari igitugu, ariko ubwo ni agaciro. Ufata uko ushaka. N'ibihugu turimo turabene igihugu babyo, ubu bumenyi tuba dusangira hano wabukoresha no muri kiriya gihugu. Noneho hari n'abandi bantu bumva ururimi dufite ariko bo bafite ibihugu. Ushobora gusanga wenda ari Umurundi wumva afite igihugu, ushobora kubona ari Umutanzaniya wumva ururimi yumva afite igihugu, hari Umukongomani wenda wumva ururimi akaba yumva afite igihugu, hari Umugande cyangwa abo nabo ubumenyi n'ubumenyi rusange nta muntu umwe butagira akamaro. So ntihagire rero umuntu ucika intege cyangwa yumva ko turi guta igihe, n'ubumenyi bukenewe. Ushobora kwibaza uti rero igihugu ni iki? Igihugu ubundi ntabwo ari iriya mipaka tubona. Igihugu ntabwo ari ibitaka, igihugu si imisozi, igihugu ntabwo ari guverinoma na perezida. Igihugu ni ikintu kinini. Igihugu ni umuco, igihugu ni ururimi, ndetse mu rurimi ruhanitse cyane babyita ishyanga rimwe na rimwe. Kuvuga ngo ishyanga ryacu cyangwa nation. Nizere ko ntuza neza, nsobanuye neza. Nation, akunirwa nation mubyonesha bitandukanye na country cyangwa pays. Ishyanga rero ni ibintu byinshi. Ishyanga ni umuryango, ubwoko ni umuryango, igihugu ni umuryango, igihugu ni ururimi. Hari rero tujya tugira ibibazo ugasanga abantu babivanze, barashaka kugiranya igihugu n'umukuru w'igihugu. Bagashaka kumva ko u Rwanda ari Kagame, ari Habyarimana se, ari Kayibanda. Abo barapfa kugira ngo nk'uko nawe uzapfa nabo bazapfa. Igihugu rero ntigipfa. Abahanga bo mu Cyongereza bavuga mother tongue, banza mu Gifaransa bavuga langue maternelle, simbizi. Ariko ururimi urugo rushobora kuba ururimi rwa nyoko, rwa mama wawe. Mu Cyongereza bavuga fatherland, ariyo gakondo, aribwo butaka. Reka tuvuge nta hantu havuga ko perezida cyangwa umwami ari icyo gihugu. Igihugu cyacu rero, ninde muntu ubu ngubu twavuga ko agifite? Numva ari umuntu widegembya, umuntu wisanzuye, umuntu ugifiteho ijambo. Ushobora kuvuga uti byemewe n'itegeko ndabikoze, kandi ni umuntu umwe rero urutoki kuko niwe wakibohoje, akaba ari we Kagame. Bikaba bibabaje ku ruhande rumwe, miliyoni zirenga 14
kuba ari umuntu umwe twese turusha ijambo mu gihugu, akica agakiza, akagaba akanyaga, biragatsindwa. Akaba ari niyo mpamvu y'iki kiganiro, nuko nshaka ko tumenya uburenganzira bwacu, tukamenya igihugu cyacu, tukagikunda, kandi tugaharanira ko twongera tukakigiraho ijambo. Hari abantu bafata Kagame nyine nka baba wa taifa nkuko bakunda kubivuga, ariko baribeshya. Nari maze kubivugaho gatoya. Kagame azapfa. Umugabo wari ibiryo by'abana, umugabo wishe urubyaro rwe, umugabo washese urubyaro rwe, aho bikomeye akohereza abana b'abandi aho kugira ngo ari ujye imbere, uwo ntabwo akwiye kubera so, uwo ntakwiye kubera papa. Nawe uramenye ntuzaba utyo ku bana bawe. Nimba abana bawe bari mu kaga, ni ukwiye gutera intambwe ukajya imbere, ukaba ari wa mbere isasu rigwaho rikavuga nti ni ukwiye kuburara abana bakarya. Ariko perezida wacu niyo muntu ugenda mu ndege, abandi bari n'amaguru, kandi indege yakuye mu bintu byacu. Reka mvuge niyo muntu yishimiye kutwubakira stade kuko ashaka kuturangaza. Ibyo nibyo tuzabiganiraho mbere mu minsi iri imbere, aho kutwubakira amashuri koko ajyanye n'igihe. Nivuga ishuri ntimwumve building gusa, ntimwumve amashuri, ntimwumve itafari ryatse ku rindi. System yo kwiga ishuri, ushobora no kwigira munsi y'igiti ariko ukakura ubumenyi buzakubeshaho imyaka y'igihumbi. So perezida wacu njye mbona ari umuntu wigenga, mbona ari umuntu ufite igihugu, ko nta muntu n'umwe utarengana muri kiriya gihugu. Baba nimwita abahutu, nabo harimo abiyumvamo nk'abahutu, bararengana. Abatutsi, abo mwita abatutsi cyangwa biyumva nk'abatutsi, nabo nta gihugu bafite. Mushake mukore verification. Abasope, abagande cyangwa abasajya cyangwa abajepe, uko bavuga kose nta gihugu bafite kuko bakirenganiramo, nta jambo bagifite. Uri umugore, uri umugabo, uri umugara. Kuko njya mbona abantu bakunda kuvuga ati abagore bahawe ijambo mu Rwanda, ariko mujye mwibuka kese ya Kazungu. Namenyemo ikintu gikomeye, ahantu umugore afatwa ku ngufu, agakubitwa amakaramu mu matwi, akabasha gucika umwicanyi nka Kazungu. Uwo mugore akabasha kugera kuri RIB akarega Kazungu bakamufata bakamufunga, nyuma y'iminsi 20 bakamufunga mu gihugu cyahaye ijambo umugore. Sinzi n'ibyo cyo mucyo, kuko rimwe n'imwe dutekereza ko akarengane kari mu bantu bakora politike gusa. Tukumva ko barafinda Victoire Ingabire, Kizito, brabura abantu bavuze ku bintu bya politike. No, akarengane no kuri wa muntu wo hasi. Nyumvira nk'uwo mudamu wagiye kurega Kazungu bakamurekura. Bamara kumurekura yagera hanze, nyuma yica abandi. Tajya mwibuka n'ukuntu ageze ku rukiko. Yagiye ku rukiko yijyanye nako kuri RIB, kubera ko gusa hari hazamutse kesi y'ubukode. Ntabwo ari inzego zaje gufata Kazungu ko no, ahubwo aravuze ati n'ubundi kuva ndi gusorwa mu nzu cya cyobo kizagaragara, nahishema abandi. Muri ibyo byumweru 2 bavuga ko hishema abantu 11 nyuma yo kumurekura bamukuye ku rukiko. Ako karagaciro. Muzabana n'abakobwa b'abangavu bamaze gutwara inda muri kiriya gihugu, myaka 14 bari kubyarira mu rugo. Uwamuteye inda ntafatwe, wandika ngo umugore yahawe ijambo mu gihugu. Ntabwo muzi ibyo muri.
ninde muntu udakeneshejwe na system ubukene ubona bugambiriwe ntushaka kumwe ngo natanze umusoro mu gitondo no kunyaka amafaranga y'umutekano umutekano nicyo kimwe mu bintu bituma ntanga umusoro kugira ngo duhe umutekano mwishyure abasirikare mwishyure irondo mwishyure abapolisi mufashe muri bije mushizemo gira inka mumpaye inka ngo norore inka ariko amata nkamye ngomba kuyagemurira Inyange umuturanyi wanje yashaka sinshaka kuyamuha sinshaka kujya kuyagurisha muri Kongo kuko bari bumpe menshi sinshaka kuyambukana na Tanzania i Bugande n'ahandi bayakeneye banyishyura neza kuruta ko Inyange iri bunyishyure ngiye ngomba kuyagemurira Inyange ubukene ubona koko bugamije kugushyira hasi bugamije gushyira umuturage hasi ntushobora kugura taxi ubu ngo ushyire mu muhanda ikorera amafaranga no ugomba kujya muri association cyangwa muri koperative ni nk'ibi by'abamotari cyangwa abahinzi koperative itayobowe n'umuhinzi itayobowe n'umumotari itayobowe n'umushoferi habwe n'umuntu bazanye kugira ngo ajye arijya twebwe aturya imitsi ko tware moto unategeka kujya muri koperative utanga amafaranga koperative ajyanwe n'umuntu utari n'umumotari cyangwa bakoresha umumotari whatever ubukene ubona bufite nyine bugamije kudukamo ntabwo dushobora gutera imbere nta muntu n'umwe utari nta gihugu kiba kidasoza nimugira ngo ndi contre imisoro ariko ntushobora gusoresha ntabwo ushobora gusoresha abantu nk'uko mu Rwanda basora umubwire ko hatarimo akabazo inyungu muri banki nta gihugu gishobora gutera imbere gitanga inyungu banki itanga inyungu ya 20%, 19%, 16%. Ariyo mpamvu ibihugu bigaragaza ko umutungo wabyo wazamutse ni ibihugu by'amabanki abandi bari gusubira inyuma n'abantu mufata credit mwitonda credit uri bwiciro 20% mu myaka 5 uza amafaranga urabahaye banki zaguha miliyoni yese waguze ibirayi waguze ibishyimbo uzashyira mu myaka 5 kuri 20% mukora imibare muzambwira uba wishizeho umuriro wenda kuko nta wundi bushobozi wenda wabona ushobora kumvira nako hari ubukene ubona bugamije kudushyira hasi ubwo se hari umuntu uko mu by'ukuri bitageraho hari umuntu utagerwaho n'izo ngaruka politiki yo dushaka tunayihorera kuko ibyayo turabizi mu Rwanda nta matora ahari mu Rwanda abantu bose bajyaho baba appointment nuho ngo barakugena ngo ati urajya bikitwa ko twatoye hari umuntu wari umudepite twaganiriye aransetsa ambwe ibintu ntari nzi umuntu yakuwe kuri liste agakurwa ku mutawanya kandi yaramaze gukora amande imwe ya kabiri bamukuraho kandi yamaze no guserebura ko yatsinze kubera gahunda zari zihindutse hamwe dufite ntitubatora njyana mujya kuyobora utabo muri ako karere utanahavuka bishoboka gute ninde wagutoye nimukazaba meya nibirebere amatora aba mu Rwanda umuntu arataka aho kugira ngo bamutabare abone uburenganzira bakitwa ikigarasha ubwo butabera ni butabera bwoko ejo bundi nahoze numva ikiganiro ku Kwezi TV umusore Theo umunyamakuru Theo yavuze ikintu gikomeye avuga ukuntu abavoka basigaye bakora ikintu kimeze nka syndicate cyo kumvikana hagati yabo bagatsindisha umukiriya wabo agatsindwa umwavoka akajya kurya ruswa kuburega
agatsindisha umukira agatsindwa. Icyo kintu muri cyumva ariko ubwo navuze ubutabera mwibuke na kesi ya Kazuba nari mvuze mu kanya gashize hoze no kubutabera wenda bwa Prince Kid. Hari umutajya uvugwa cyane muri ibi bintu byacu kubera wenda famiye avamo cyangwa iki, umuntu twa Munyenyezi akarengana fesinga, umuntu yakuye muri Amerika ashinjwa genocide ageze mu Rwanda bavuga ko yigaga muri kaminuza basanga yaratarangiza na secondaire, abantu bagiye kumushinja ibintu nk'ibyo umucamanza akabigendero akagukate. Ibintu byabaye mu rubanza rwa Kangondo. Nta butabera dufite. Ubwo se ari umuntu kuko yavuga ko afite igihugu kandi nta butabera ashobora kubona mu gihugu cye. Mbese ubundi perezida buriya akemura ibibazo bya divorce nkande. Abantu barajya mu kabari bakarwana kubera umupira, bagashwana kubera Rayon Sport na APR na Kiyovu, mu gitondo bakabyukira kuri Twitter bataginga perezida. Ubwo dufite ubutabera. Igihugu dufite mu butabera ubu gifite koko twavuye mu by'ijambo. Kuko ababi ntibazabura kuba. Akigiye babayeho twagakwiye kugira systeme y'ubutabera ihana abo bantu. Perezida aza gukemura ibibazo by'amasambu ate? Perezida aza gukemura ibibazo bya divorce ate? Ntimwita abasaza abantu bataginga perezida. Bavuga ngo perezida abimenye nuko bazi ibindi yakemuye. Ariko ikimenyetso kiba kirimo gikomeye aho nuko ubucamanza bwacu budakora, ubutabera bwacu budakora akazi bushinzwe. Aho tuzanye mu mibare probabilité nuko umuntu uzahura na perezida ni umwe muri miliyoni mu mwaka. Umuntu wasigaye nirwari ataboneka nibi bya Kongo n'ibiki byose, nta murabona ko adaheruka no gusura abaturage. Umuntu muri imyaka 2 adasura abaturage, wa muturage urengana bizagenda gute? Mu kwitonda. Dufite igihugu cyacu tudafite undi muntu turwana nacyo. Itegeko nshinga harajya preambere bagitanga iti mu Kinyarwanda simbizi, ariko ritangira rivuga neza ngo twebwe abaturage ba Repubulika y'u Rwanda. Nandi magambo Repubulika ni ikindi kintu cyo kuganiraho. Ubutegetsi dufite ni Repubulika yagakwiye kuba koko iya rubanda, twagakwiye kugiramo ijambo. Hari umugabo w'umuhanga nahoze numva ashaka kubihindura akavuga ngo Repubulika si Repubulika, ko Repubulika ni ikizungu, ahubwo ngo ayite ruhame nyarwanda ikwiye kuba koko iya rubanda. So ntayo dufite rero. Nta kintu na kimwe ku isi kiruta igihugu. Nta kintu na kimwe ku isi gishobora kuruta iwanyu mu rugo. Nkuko nabivuze kare, igihugu gishobora kwitwa mu rugo. Kuba tutagifite kandi tucyemerewe n'amategeko ni ikintu cyagakwiye kuraza ishinga buri muntu wese agatekereza ati kuba ntafite igihugu, kuba nta bwisanzure mfite mu gihugu cyanjye, kuba nshobora kurenganywa igihe icyo ari cyo cyose, kuba abana banjye nta cyizere bafite cy'ejo hazaza kuri ubu butaka. Nimba umwana amwereza ku ishuri agatakaza imyaka 12 ku ntebe y'ishuri secondaire na primaire, tugateranya imyaka 8 yatangiranye ishuri ni 20, wenda yabarasibiye gushyiraho nk'ibiri nta kaminuza yize, iyo myaka yose akayirangiza akazagira imyaka 25 nta kintu ashobora gukora kandi yarataye umwanya ku ntebe y'ishuri. Igihugu nta cyizere gitanga cy'ejo hazaza. Nimba dufite abantu bafite imyaka 40 bakibi wabo ataraboneka, igihugu ntacyo dufite ko nta nicyo kitumariye. Hari icyizere ariko wenda nyuma y'izi seri tuzongera tuganire turebe uko twagarura igihugu. Ariko mureke tubanze tuganire kuri iki kintu cyumve neza, twabuze igihugu gute, cyagiye gute.
cyaducitse gute, bizadufasha gusobanukirwa uko tuzakiganira. Bahaye ikaze rero muri uru rukurikirane rw'ibiganiro mu cyumweru gitaha, ikiganiro gikurikira ndumva nzavuga ku bijyanye twebwe nabo, kwa kundi bacamo abantu ibice, igihugu kigasigara gifite abantu bajya kuvuga ngo twebwe bariya, bikarangira habayeho abaturage beza n'abaturage babi. Ubutegetsi bucamo abaturage ibice, bamwe bakajya ku ibere, abandi bakajya ku ngoyi cyangwa kugoka. Ni ikimenyetso cya mbere tuzaganiraho kigaragaza ubutegetsi buri kudutwara igihugu cyangwa bwamaze kudutwara igihugu. Yemwe ndarondogoye, ariko n'ukuntu areshya uyu munsi. Mukande subscribe, kandi niteguye ko muzadushyigikira, then comment, tubazanye ibibazo, namwe muhugure, nanjye ndi kubabwira ibyo mba nasomye kandi mbona making a sense, ubwo namwe kandi niteguye kubigiraho. Komere, murakagira u Rwanda mwigengaho, murakagira Imana, murakagira ubutunzi. Peace.